Hello my friend, ndabashoje inshuti zanjye mwese tubana mu biganiro bya buri munsi. Ni inkunga ikomeye cyane kuba mufata umwanya mukareba ibiganiro byacu, turabashimira tubikuye ku mutima. Rero muri aka kanya tugiye kugaruka ku kantu k'ingenzi, tugiye kugaruka ku kamaro k'ibihumyo. Ibi ngibi abenshi badakunda cyangwa se babibona gutyo gusa ariko ntibamenye akamaro kabyo. Muri aka kanya rero tugiye kubabwira akamaro kabyo, intungamubiri zirimo, ese bimaze iki, mbese akamaro kabyo ni kenshi cyane. Tugiye kukagarukaho muri iki kiganiro. Wowe icyo usabwa ni subscribe gusa, ukanda like, ukandika na comment kugira ngo hatazagira ikiganiro na kimwe kigucika. Ujye umenya ibigezweho, ujye umenya ibifite akamaro umunsi ku munsi, ni byiza cyane. Rero ibihumyo ni ubuhinzi, usibye no kuba ibihumyo bifite intungamubiri, ni n'ubuhinzi buteza abantu imbere cyane kubera ko usanga bugira amafaranga ku kigero kiri hejuru cyane. Rero ibihumyo bifite intungamubiri nyinshi nk'uko urubuga rwa Wikipedia rubivuga. Ibihumyo biba byifitemo amazi ku kigero cya 82 kugeza kuri 92%. Icyo ni icya mbere. Igice gisigaye kikaba ari icy'imyunyungugu, ari byo hydrated carbonate, lecitine, vitamine na proteine. Kandi ibihumyo ni ifunguro rishobora gusimbura inyama cyangwa se amafi. Ibihumyo ni ibimera ariko bidakora photosynthesis, akaba ariyo mpamvu bigira ibara ry'umweru. Rero mu ntungamubiri tubonye si izo gusa, kuko hari n'izindi zihariye zirimo. Twasangamo nka sodium ku kigero kiri hasi, tugasangamo vitamine B, harimo nyinshi zigiye zinyuranye. Tugasangamo vitamine D. Vitamine D yo yihariye nta kindi kimera kiyigira usibye ibihumyo. Tugasangamo selenium, potassium, silver, iron and phosphorus. Kandi harimo choline ifasha mu kugira ibitotsi cyangwa se gusinzira neza, ifasha mu kwibuka, cyane cyane by'umwihariko abanyeshuri nk'abantu mukunze kwiga mukibagirwa ibintu. Iyo uriye ibihumyo ntabwo ukunze kwibagirwa kuko bifasha mu kwibuka cyane. Ibihumyo kandi bizwiho ko nta binure bigira mu miterere yabyo. Ibihumyo kandi hari indwara birinda nk'isereri kubera ko byifitemo iron kandi akaba ariyo ituma haba isereri igihe ari nkeya cyangwa se itari mu mubiri. Rero ibihumyo kubera ko byifitemo iron birinda isereri. Kandi twavugamo nka diyabete, ibihumyo birinda diyabete. Twavugamo nko kurinda kanseri y'ibere ku bagore. Hari n'izindi ndwara nyinshi zigiye zinyuranye ibihumyo birinda. Niyo mpamvu ibihumyo ari ingirakamaro. Ibihumyo bifite ubudahangarwa cyangwa se bifite ubushobozi bwo gufasha umuntu mu buzima bwe bwa buri munsi. Urumva ko bifite imbaraga nyinshi cyane mu buzima bw'umuntu. Niyo mpamvu rero ibihumyo ari ingirakamaro ku buzima bwacu, dukwiye kubyifashisha tubirya mu buzima bwacu bwa buri munsi. Wakibaza uti ibihumyo wabibona ute? Ibihumyo hari abantu benshi bagenda babihinga. Ubikeneye cyangwa se ubishaka waduhamagara kuri nimero turabaha, wayisanga muri description yacu cyangwa se watwandikira no kuri WhatsApp kuri iyo nimero. Byose birashoboka, ubundi tukakurangira ibihumyo
kandi niba mwifuza ko twabigisha n'uburyo mwaba mwabyihingira mu rugo iwanyu, mwatubwira muri komenti, ubundi tukazagaruka tubigisha uburyo babihinga kugira ngo namwe mujye mubyihingira ubundi mubibone biboroheye. Ndabashimiye rero, mwebwe icyo musabwa ni subscribe, like na komenti ku kibazo waba ufite cyose, cyangwa se ku gitekerezo, cyangwa se ku cyifuzo, ubundi ukaba watwandikira muri komenti turazisoma, cyangwa se ugakora na share kuri bagenzi bawe, ubundi nabo aya makuru akabageraho. Ndabashimiye rero mwese twabanye. Iyi ni Marembo TV, ntibagirwe gukanda subscribe. Bye bye, tuzasubira.